Buri mwaka tariki ya 8 Werurwe no munsi mpuzamahanga wahari abagore. Reka turebere hamwe aho uyu munsi wavuye ndetse naho wakomotse. Umunsi mpuzamahanga wahari abagore wizizwa tariki 8 Werurwe buri mwaka. Ese watangiye ryari, utangizwa nande, kubera iki wabayeho? Ibyo se reka tubirebere hamwe na ubashe kubisobanukirwa. Amateka y'umunsi wahari umugore kuva mu mwaka w'1885 mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no mu gihugu cy'Ubudage bizihizaga umunsi mukuru w'abagore bitaga National Women's Day. Icyo gihe bawizihizaga ku rwego rw'igihugu gusa, bitaraba ku rwego mpuzamahanga. Bitewe n'amateka y'ibihugu byombi, iyo bizihizaga uyu munsi, abagore baho bajyaga mu muhanda bitwaje ibyapa basaba ko bahabwa uburenganzira bungana n'ubwahawe abagabo, kuko muri icyo gihe abagore bafatwaga nk'abakozi bo mu rugo cyangwa se abarera abana n'abandi bose bakora imirimo yo mu rugo. Mu mwaka w'1909 umuryango witwa Socialist Party of America wateguye umunsi mukuru w'abagore ku itariki 28 Gashyantare wizizwa mu mujyi wa New York. Mu bitabiriye uyu munsi harimo abagore batatu baturutse mu gihugu cy'Ubudage barimo Clara, Kate hamwe na Paula Tied. Abagore uko ari batatu bari bahagarariye umuryango urengera inyungu z'abagore mu Budage wari uyobowe n'uyu Clara, ene wahanaga amakuru n'abo muri Amerika ababwira aho bageze bashaka uburenganzira bwabo muri rusange. Reka turebere hamwe ku munsi w'umugore wizihizwaga ndetse n'uko wabayeho. Reka turebere hamwe uko uyu munsi wo kwizihiza umunsi w'umugore wabayeho. Mu mwaka w'1910 ubwo hari hateranye inama yitwa International Women's Conference yahuzaga abagore baturutse imihanda yose no mu bihugu binyuranye, bose baje kwiga ku iterambere ry'abagore, nibwo uyu Clara twavuze haruguru yafashe iya mbere abasaba ko uyu munsi wajya ubaho buri mwaka, aho yasabye ko wajya uba umunsi ngarukamwaka. Igitekerezo cya Madamu Clara cyaje kwakirwa neza mu bandi bagore, maze gihera mu gihugu cy'Uburusiya ku itariki ya 8 Werurwe mu mwaka w'1917, atangira kwizihiza uyu munsi wahariwe abagore. Ibyanatumye isi yose kugeza n'ubu ngubu yizihiza umunsi w'umugore, ari nawo n'uyu munsi turi bwizihize. Mu mwaka w'1977 inama y'umuryango w'abibumbye izwi nka United Nations nibwo yemeje kumugaragaro ko tariki ya 8 Werurwe ari umunsi wahariwe abagore, ndetse kugomba gufatwa nk'umunsi udasanzwe kandi ugomba kuba mpuzamahanga. Inzira y'uyu munsi rero nubwo itari yoroshye, dore ko ibihugu bimwe na bimwe bitabonaga kimwe uyu munsi, by'umwihariko ibihugu byubakiye ku mahame ya Islam. Gusa buhoro buhoro uko iminsi yagiye ishira bose bagiye babyumva, ndetse uyu munsi unateza imbere igitsina gore nk'uko uyu munsi turi kugenda tubibona. Ibyatangiye ari igitekerezo cy'itsinda ry'abagore bashakaga uburenganzira bwabo baturutse muri Amerika ndetse n'Ubudage, aho bari bayobowe na Madamu Clara, byagezweho ndetse binaba mpuzamahanga umugore ahabwa ijambo. Kugeza ubu abagore bageze kuri byinshi bikomeye babikesha kuba barahawe uburenganzira bungana n'ubw'abagabo. Reka mbonereho kubifuriza umunsi mwiza wahariwe abagore kuri mwese mudukurikiye.